Ikaze, ndi umugaragu w'amakuru Pero, ngiye kubagezaho amakuru akurikira. Turibanda ku ntambara ziri kubera mu gace ka Goma muri Congo, turagaruka no ku makuru mashya Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko abarenga 300 bari kwitabwaho bahuye n'abanduye icyorezo cya Marburg. Tugaruke inyuma gatoya ku itariki 29 z'ukwa 9 2024, aho hari hapfuye abantu batandatu, hakaza kwiyongeraho abandi babiri, bakaba umunani. Twakomeje, nkomeza kubabwira ngo abantu muri kugenda mubona amakuru online ngo Guma mu Rugo yatangiye no mu turere, ayo ni amakuru y'ibinyoma. Murakaza neza hano ku muyoboro wanyu muhabwa amakuru yizewe. Nk'uko Minisiteri y'Ubuzima ikomeje kubitangaza, umuntu wanduye iki cyorezo kuva ku minsi 3 kugera ku minsi 24, bitewe n'ubushobozi cyangwa ubudahangarwa bw'umubiri, birashoboka ko icyorezo cyaba kitari cyagaragara ku muntu. Twakomeje n'amakuru avugwa mu gace ka Goma muri Congo, aho intare za Sarambwe zikomeje kuzengereza FARDC. FARDC ikaba yafashe abagabo barindwi bagaragaza ko ngo ari abasarambwe cyangwa se ari ab'intare za Sarambwe, ariko nk'uko babigaragaza bavuga ko atari bo, ahubwo ari ukubabeshyera, ari abantu banywa amatabi bari aho ngaho. Bagaragaza ko intare za Sarambwe zabazengereje FARDC, ko bafashe umuntu wa nyawe nk'intare za Sarambwe bamucamo ibice kubera ko babarembeje. Nzajya mbagezaho intambara zibera muri Congo no ku isi yose, nicyo mbereyeho hano, nizo ntego zanjye. Mbabwira ngo abantu mutari mwakora subscribe, iki ni cyo gihe ngo mukore subscribe, like, comment. Ibyifuzo n'ibitekerezo byanyu ni ingenzi. Nkomeza gushimira abantu mwese mwagiye mukora subscribe, ibyifuzo n'ibitekerezo byanyu byari ingenzi, n'ubu mukomeze ni ingenzi, ndabashimiye cyane. Ndagiye nkora ibyegeranyo n'amakuru ku ntambara zibera muri Congo n'ubuzima busanzwe, inkuru zigenda zivugwa byose bibarizwa hano. Ikindi, ushaka kwamamaza hano twamamariza ubuntu. Twandikire muri comment icyo wifuza kwamamaza, nyuma yaho turaza kukwamamariza muri videwo ikurikiraho. Amakuru y'ibihuha muri kubona online, Guma mu Rugo ntayo, n'uturere ntabwo dufunze, ni amakuru y'ibinyoma.